Uranus inside ya. Every day's yo. Touch music. Original. Shaka nakuriti benshi sanga nawe muhuje umutima uranyuzuza ma uranezeza ma ni wowe amaso yanjye abona nkizirwa mama uranyuzuza ma uranezeza ma ni wowe amaso yanjye abona nkizirwa mama Tony Unique nakuri nje bindimo kukureka n'ikibazo cy'ingutu wamaze kumfata bugwate sineze gutoroka iyi gereza sinyisha kuwahamvana kuko ni burundu ni burundu ni igifungo cya burundu nk'igihugu kaba baturage ntacyo mba ndikiye utandimo gukunda sana ngukunda tro kwemera birenze igipimo tararitera imitima gutera mutesa utuma ntora agatiro mwamikazi kandi mwari w'i Rwanda kambara impesha agaciro uranyuzuza kabisa ni wowe mutima w'urugo ntuye ndi umunyamahirwe urenze buri gihe nshima umunsi twahuye uranyuzuza uransendereza nanga buri wese ukwendereza paradizo urayinyegereza iyo ndi kumwe nawe mba neza uri benshi wo ku isi ni wo ufite icyo nshaka nakurikiye benshi nsanga nawe muhuje umutima uranyuzuza ma uranezeza ma ni wowe amaso yanjye abona nkizirwa mama uranyuzuza ma uranezeza ma ni wowe amaso yanjye abona nkizirwa mama ra sigisandi mu rusaku muri make inkweto yanjye yabonye iyayo umurima wanjye washinye imyumbati mu tarata ku bandi ni nka ekwasi ikomeye cyane ariko kuri njye ni nka mara yarimwe nakunze rimwe narizima impeta y'ubukwe narayiguze nkigendana nk'ikarita y'itora icyo mbura n'urutoki ngo tubirangize uranyuzuza ni nayo mpamvu nzagupfa utuma nkwiyumvamo ahari nanapfa kimwe nuko twanabikora uwaza kwipfushaho ibyo namukorera numva namukorera ni mani bisi uri benshi wo ku isi ni wo ufite icyo nshaka nakurikiye benshi nsanga nawe muhuje umutima uranyuzuza ma uranezeza ma ni wowe amaso yanjye abona nkizirwa mama uranyuzuza ma uranezeza ma ni wowe amaso yanjye abona nkizirwa mama baby two number one pretty girl w'umunyarwanda ni wowe nahisemo mu buzima sinzagusiga wowe mpoza kuri Instagram Snapchat na Facebook kuri profile ya WhatsApp niwe gusa mbona niyo nakora swap hayisweya nzaguha keya ntugire ubwoba wesogeya tandukanye na bino biniga bya tap wowe mu rukundo nabonye uri shap So kubu kumla nungu nyinga nanu kwa naenga Esu kwa chelawari kwa chelawari mura na gamba waje wajira ngotwa kulani changwa na kujari kwa mukunda vikase kubu kumla nungu nyinga nanu kwa kya naenda na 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 niyori kiyo wa mure mure DJ Payasio muri benshi wo ku isi ni wo ufite icyo nshaka nakurikiye benshi nsanga nawe muhuje umutima uranyuzuza ma uranezeza ma ni wowe amaso yanjye abona nkizirwa mama uranyuzuza ma uranezeza ma ni wowe amaso yanjye abona nkizirwa mama uranyuzuza ma uranezeza
zama, ni wo amaso yanjye abona nk'izirwa mama.